Ukuboko kw'Imana, nararwaye, Imana irankiza. Umutwaro wanjye yagize ingendo zitandukanye, Imana iramurinda. Twahuye n'ibitero by'umwanzi, Imana iraturengera. Ikindi, Imana iracyahagaze ku murimo wayo, izina ryayo ntirishimwe. Ndayishimiye rero kubw'imirimo n'ibitangaza yakoze. Ubwo nyishimiye muri byinshi, mbicishije hirya no hino, ariko Imana yarakoze, izina ry'Uwiteka ntirihabwe icyubahiro. Ntibazavuge ngo abafite ishimwe ngo uceceke. Yesu ntagasuzugurwe kandi duhari, kandi amashimwe twarayabonye. Nubwo itaduhaye etaje, ariko turara mu nzu. Yesu ashimwe. Nubwo yaba yubakishije shitingi, ariko abandi barara mu ikaneva. Ariko washimye Imana arata. Haleluya, amina. Utagushima ninde, Mana, ko twabonye ukuboko kwawe, twabonye imbaraga zawe? Mwene data avanga ari kumva bibyigana atarica. Reka nanjye ndice kubera ko ndumva bitarangirira. Ariko ndashimira Imana ko ninjiye mu kwezi kwa March, ngiye kumacinga. Ubwo ibiryo biramacinga, haleluya! Imyambaro iraza kumacinga, urukundo ruraza kumacinga, amafaranga araza kumacinga. Hari ukuntu uba mu buzima butamacinga. Ikibazo ntabwo mubikura ngo mubyumve. Yesu ashimwe. Uzi ko byamacinze uca ku bantu bose bagahindukira? We wavuze ngo nanjye bimacinge, siko kwitwara. Ariko ni bande bari hano biga kwitwa ngo icyo ku kwezi March? Akira, ariko wa bijye bimacinga. Ese wagize ngo kurisha dodo kawunga biramacinga? Eh? Ariko noneho ku buzima bwawe n'imirire bimacinge. Haleluya! Erega Imana irumva, ayi, erega Imana irumva basenga, erega Imana irumva amurekeraho. Nica gahunda, nubwo bari batubwiye ko dusoza saa 6, nari nitabye Imana. Haleluya, haleluya! Ku buzima bwawe bimacinge. Nkuzaniye itangazo rivuga ngo uyu munsi Imana ikuremera ikintu kimacinga. Yesu ashimwe. Hari ukuntu uryama ntibimacinge, ariko byibura bijye bimacinga. Amen, amen. Hari ukuntu uteka ntibimacinge, byibura no mu mitekere yawe bimacinge. Ahubwo ntiwirirwe warura ukarira mu isafuriya. Ariko baroko bimacinge. Ndakwifuriza uku kwezi kwa gatatu, uyu munsi ni ku cyumweru, utarageza ku kindi cyumweru ube wabonye imbaraga z'Imana n'ikimenyetso cyo kumacinga. Haleluya! Mpagaze mu butware bw'Imana isumba byose, mwaturiyeho imbaraga zikumacingisha ibintu byari bitandukanye. Haleluya! Ku buzima bwawe bigire gute? Mu myambarire bigire gute? Uzi kwambara ijipo ukambariraho iribaya, ugatega agatambaro k'ikindi gitenge cy'ikindi gihe, ariko no mu myambarire bimacinge. Yesu aduhane umugisha. Noneho mube mukuyeho gakamera gatoya, mbabwira akantu Imana imbwiye.